under SDAH in Nzi. Ndagusuhuje mukunzi w'amateka y'indirimbo kuri Rwanda SDAH imnizi. Ni kenshi cyane twagiye dusabwa n'abakunzi b'amateka y'indirimbo indirimbo ivuga ngo nzinutswe ibyo mwisi. Ahari yo wumvise iby'iyi nteruro irimo kuzinukwa wibaza byinshi, wakwibaza uti niki cyatumye azinukwa iby'isi. Hari naho muri iyi ndirimbo yazanyemo iby'urupfu, aravuga ati ntabwo ntinya urupfu, mpisemo Yesu. Mbese uyu muntu uzinutswe iby'isi yitwaga nde? Ninde wahimbye iyi ndirimbo isa naho itarimo umunezero akura ku by'isi? Ntujye kure kugira ngo turebere hamwe amateka yaranze Catherine Jane Bonar wahimbye iyi ndirimbo. Njye ukugezaho amateka y'iyi ndirimbo yitwa Jacques Lameck. Yitwaga Jane Catherine Bonar, ariko akaba yari afite akazina ahuriyeho na se ka Lundie. Yavukiye mu gihugu cya Scotland mu gace ka Kelso. Jane yavutse ku itariki ya mbere y'ukwa 12 hari mu cya 1821. Jane yabyarwaga na Reverend Robert Lundie wari umubwiriza butumwa w'i Kelso aho muri Scotland. Mama we yitwaga Mary Green. Mu cya 1832 mu kwezi kwa kane ababyeyi ba Jane bose barapfuye. Jane yari akiri umwana muto w'imyaka 11. Urugamba rwo kubaho kwa Jane rwari rutangiye muri we kwibaza ku isi no kumva ayizinutswe byari bitangiye. Jane nyuma y'imyaka 3 mu cya 1835 yoherejwe ku ishuri mu mujyi wa London aho yagiye yungukira inshuti zo mu buzima. Imwe muri izo nshuti yari Evans, inshuti ya mukuru we witwaga Maria. Jane kuva ubwo iyo yavaga ku ishuri yabaga kwa mukuru we Maria. Yari afite umugabo witwaga William Wellens Duncan, akaba yari umugabo wa Maria. Maria mukuru wa Jane yagerageje guhagarara mu mwanya w'ababyeyi be, ariko mu cya 1840 na Maria yaje gupfa. Jane yasigaye yihebye kuko yari amaze kubura ababyeyi be bamufashaga na mukuru we Maria wamubaye hafi ubwo ababyeyi be bari batakiriwe. Maria yari amaze gupfa nawe. Jane nyuma y'imyaka 3 mu cya 1843 yahise ashyingirwa abana na Horatius Bonar wari umuvugabutumwa kandi akaba n'umuririmbyi ukomeye. Jane na Horatius bagiranye ibihe byiza kuko Horatius yafashaga Jane mu rugamba umugore we yarwanaga rw'ubuzima. Bivugwa ko basangiraga ibyishimo bagasangira n'umubabaro. Urupfu rwakomeje gukurikirana Jane kuko we n'umugabo we Horatius babyaye abana 9 ariko 5 bose bagiye bapfa ubwo babaga bakiri bato. Jane yahuye na byinshi mu buzima byaje no kumutera guhimba indirimbo ivuga ngo nzinutswe ibyo mwisi. Jane yahimbye iyi ndirimbo mu mwaka w'icya 1843 nyuma yo kubura ababyeyi be na mukuru we Maria. Nyuma yo kwandika iyi ndirimbo yaje gusohoka mu ndirimbo z'umugabo we bwa mbere yitwaga Pass Away as Joy, binyuraho ibyishimo by'isi, umunezero w'isi ucaho. Mbese nta munezero mw'isi yarengurizaga kuri aya magambo y'iyi ndirimbo ivuga ngo nzinutswe ibyo mw'isi. Nyuma yaje kwitwa Jesus All in All, Yesu byose muri byose, ni ku yindirimbo yitwaga mu bitabo byagiye bikurikiraho. Abandi kandi bayita Fade After Joy, twe mu kinyarwanda tuyita nzinutswe ibyo mwisi.
ikaba ari indirimbo ya 247 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Nzinutswe ibyo mwisi mpisemo Yesu, sinzifatanya nabyo mpisemo Yesu. N'isi y'umwijima nta buruhukiro, Yesu niwe mugisha mpisemo Yesu. Wasi we winshuka mpisemo Yesu, zabana nawe iteka namuhisemo. Ibyo mwisi byose n'iby'igihe gito, bimeneka nk'ibumba mpisemo Yesu. Iby'isi ni inzozi mpisemo Yesu, niwumbera umucyo mpisemo Yesu. Nashatse kwikiza binsubiza inyuma, Yesu niwe wanyuze, niwe mpisemo. Ntabwo ntinya urupfu mpisemo Yesu, shaka kubaho iteka mpisemo Yesu. Ndashaka kugera aho nzabiteka, nzaba mu gituza cye mpisemo Yesu. N'indirimbo yahimbwe n'umudamu witwaga Jane Catherine Bonar, wavukaga muri Scotland. Nubwo Jane yaranzwe no kuba umubyeyi wakundaga Imana, ariko ibigeragezo ntibyabuze kumuzengereza. Jane yagiye ahimba indirimbo nyinshi zitandukanye, ariko iyi ndirimbo niyo yabaye iy'umwihariko mu gukundwa cyane kurusha izindi yagiye ahimba. Injyana y'iyi ndirimbo yahimbwe na Theodore Perkins, wabayeho hagati y'umwaka w'1831 n'1912. Jane, nk'uko abantu bo ku isi bagenda, yaje kuva mu mubiri mu mwaka w'1884. Hari ku itariki 3/12, Jane yari afite imyaka 63, ashyingurwa ahitwa Canongat Churchyard mu mujyi wa Edinburgh, ni muri Scotland. Yampaye agakiza ni rimwe mu magambo ya nyuma Jane yavuze ari ku isi. Nshuti muvandimwe, dusoresha aha amwe mu mateka y'indirimbo ivuga ngo Nzinutswe ibyo mwisi, indirimbo yahimbwe na Jane Catherine Bonar. Wifurije ibihe byiza, yari Jacques Lameck. Imana iguhe umugisha. SDAH IMNIS.